Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya. Gukomeza, uko tubizi, ntawahakana ko Legio ya Mariya ifite ububasha butuma abayirimo bakomera mu kwemera kwabo, n'abayimenye bagira ibitekerezo byiza ku buryo mu kanya bakwibagirwa inzangano, amazimwe, amakimbirane n'ibindi byose biteranya abantu, maze bagakundana kandi bakifuza ko bose bakorera ingoma y'ijuru. Kubera ko icyo cyifuzo gishingiye ku iyobokamana n'ikibi cy'agahararo ntikizigera kiyoyoka. Ukifitemo gihora kimufasha kureba abandi, kikamwigisha kwigomwa, akaba ndetse intwari idahinyuka. Kuki? Impamvu ni iyi: ubushobozi bwose bugira isoko. Legio ifite impamvu y'ingenzi yitera kugirira abantu bose neza. Yezu na Mariya bari batuye i Nazareti, bakundaga abaturanyi babo n'igihugu cyabo ku buryo butangaje. Koko rero Abayahudi bari bahuriye ku kwemera kumwe kandi no kuba batuye igihugu kimwe. Yezu na Mariya bari abantu boroheje, ariko bifashe neza kandi muri byose aho bari batuye. Nta muntu cyangwa ikintu batererananaga aho babaye hose. Ibyakwemerwa hagize uwiha kuvuga ko hari umuntu bigeze birengagiza cyangwa se ngo bamusuzugure. Ubu isi yose yababereye nk'akarere bavukiyemo, hose ni nka Nazareti kuri bo. Babanye neza n'ababatijwe kurusha uko babanye nabo, kandi urwo rukundo rwabo runyura mu mubiri mayobera. Abantu bagize uwo mubiri mayobera niba batoje kugirira neza abandi bagenzi babo, Yezu na Mariya bazaba hamwe nabo, babagwiriza umutima wuje ineza, ndetse isabe no mu babegera bose. Abantu bazarushaho kumererwa neza, maze abantu bagira impagarara nke. Naho washakira umukiro w'ukuri hatari aho. Uko kwitoza kugira imigenzo myiza ya gikristo aho bari hose bizatera abantu gukunda no gukorera igihugu cyabo. Gukunda no gukorera igihugu byimazeyo bibumbatiye ibintu byinshi. Mbese by'ukuri ibi birashaka kuvuga iki? Ko ari nta na hamwe umuntu yabona atangaho urugero hano ku isi. Ducishirije twavuga ko ari nka rwa rukundo rutuma umuntu aba igihugu cye, aho igihugu cy'ubuzima bwe, agapfa igihe intambara yateye. Akenshi umuntu abiterwa n'urwango yanga abanzi, si urukundo rubimutera. Aba yimirije imbere kwica no gusenya. Icyo gituma urugero rwiza ari urw'umuntu ukunda igihugu cye mu gihe cy'amahoro. Nibwo buryo bwo gukunda igihugu Legio yateje imbere ibwita umugambi nyakuri wo gukorera no gukunda igihugu. Abantu ntibagomba gukora kuri ubwo buryo bitewe no gushaka kuzamura ubukristo gusa, ahubwo uwo muco n'ibyo uzana byose bigomba gushyira imbere roho z'abantu. Uwakora ariko yimirije imbere iby'isi gusa yabaciye ukubiri n'uwo mugambi nyakuri wo gukunda no gukorera igihugu.